Shida Magic. Icyamamare kirahatwitse. Mbugira ngo hahiye. Hahiye koko. Komo ntasanzwe hahiye sa makamera niki niki. Nari kurakabya. Ntakabya. Wawambaye inkongo mani ntukabye. Imitwe nayifateye nayihondanye. Ubu na urandika, uraje wandika ngo Kadaffi ngafashe ngo ShaddyBoo ngaramushwanyaguza ngamusambanyiriza imbere ya kamera ngamaze atarukira muri kamera. Nabivuze. Ari ko YouTube murakabya ibintu bya tudakabyase. Mu gihugu. Gute? Kuko akorana n'abantu bamenyenye gereranya elementi na made beats. Ele! Hai yako. Ntacyo niyo wanzanira iki niki? Nahitamo. Peak Studio ndetse na Rocky kirabiranye. Urwunge ruranjabutse kuva naba. Cheetah Magic. Yes, ni Cheetah Magic. Of course, ni Cheetah Magic TV. Uyu munsi tugiye kwakira icyamamare. Icyamamare cyacu ku bwifungo. Icyamamare koko. Icyamamare. Nkomeza kubashimira mwese. Mwakanze kuri button ya subscribe kugira ngo bikomeze kugenda neza. Icyo ni icyamamare. Icyamamare. Icyamamare kirahatwitse. Mbugira ngo hahiye. Hahiye koko. Komo ntasanzwe hahiye sa makamera niki niki. Nari kurakabya. Ntakabya. Wawambaye inkongo mani ntukabye. Watwitse ku nkongo mani. Watwitse ku nkongo mani yawe. Abandi bavuga ngo nwe. Ngo yambaye inkongo mani. Ndaje nibo bantu nshaka kwihaniza bwa mbere. Noneho bambwira nimba natwaye imodoka y'inyama y'imva amahanga. Nubwo binja buka. Nani bagiye mpamvu binja buka. Nari nsotse nta rugunge. Haburaga iki? Hahiye koko. Kadaffi ka rusagara intare yakanwa rutema ngusho. Yaruca mu kinyange cya rutikanga nahigereye nzimirize kamanze kanzimye modoka ndabona biriko umva babo mvuze ngo witunzanira ko ntacyano batazagira ngo naye natiye nka komwe mba numva bivugisha ngo nkwe kazahirwa kawe nakazahirwa ariko nyine nakanje none se ugira ngo ariko warakamejeje ntakameza se maze umukamezi wawe nubwo ngo ufite n'abantu bagoparikira imodoka parika neza sha Haro kuyigeza muri parking ukagira noneho undi muntu ariko imodoka urabona marika yayo hano mu Rwanda wapi yitwa ngo iki uvugisha ukuri uvugisha ukuri imodoka urabona marika yayo wapi yitwa ngo iki bayita Toyota Lumion Max News Luka ni News Luka Toyota Lumion News News ya makuru News Luka nyine ubwo marika niyo utagira ibindi renza ibisobanuro nk'ibyo by'ubwoko bw'amamodoka nibijyanye nabyo I'm going to go to the house. Bagatangira kuvuga ngo nkwe ngo nkwe. Niki niki. Bari abantu urumva niki niki. Mbonye go ahead ya boss nibwo nabashyira hasi. Nga. Kubona imodoka nabonye imodoka ya boss wanje ariwe kirabiranya. Niga gutwara natwara imodoka ya boss wanje ntaraguririya yanje. Iyi ngi ihagaze zingahe. Aka kazahirwa kawe gahagaze zingahe. Ushaka kunzimuza navuze ko ndinjajwa namwe ati ibintu byose reka tumubaza bishyira hanze. Amafaranga iguze. Utajajwa se. Nshaka nana jajwa. Ni bya byana bya ikoroboye sha. Andi zoroki. Kandi zongoroki kuko kare ni se ni se giri bitwereke. Kadaffi. Yari zoroki. Aya ya ya sha bi byana. Benzo mbwirira bushara zayihanagura. Umukozi wacu wanagura mu modoka yitwa bushara. Kandi nabonye ari na utanga imyenda we kwa Musasa Vimbi.
ibintu biba bimbabaje Rocky Bose asanze bamwanditse ku modoka yanjye bajye bajya kwandika kuze bakandika amazina yanjye yo wandikaho Kadaffi ntago hari gushya Kadaffi pro arahiye koko hadashya waje mu Rwanda tuje gutwika niyo ntego yacu aka kanya hantu hose ndi haba hahiye mvugira ngo hahiye koko hahiye koko nazize ni agasirenga koko Arino ni buka mu banaseka kagatwenge gafite copyright ariko none ibindi bikorwa tubafitiye kabatwika bwa mbere nasetse gatwenge gafite copyright mu ndirimbo yitwa ngaho ngaho ya papa cyangwa twari twayikoreye hehe ugiye kuhambira twari twayikoreye Nigeria yarakozwe na numujama witwa First Boy na Young P na bajama babiri masteringwa nundi bitwa Chris Beat wo muri Nigeria noneho indirimbo nkaje nyumva ngo mvara kantu kabura mu mvira the drama beat ngo umvira kujavuka ndavuga n'indirimbo irabura makantu kava ngo hahiye koko kuko ari hahiye dukoreye ndirimbo nakubeye hahiye sinzabyibagerwa ndavuga ati hahiye nakumva indirimbo ngumva story dutera ngumva zirasekeje ariko harabura amagaseko mba nkakubisemo agaseko numva nibihagije mwani hahiye koko ako kantu producer isagasiba aravuga ati ibintu nkoreye nibiba hadashya se ndamubwira nibi munago tusora kakantu katarimo hahiye koko kagaseko gafite copyright kagaseko gafite copyright kari karimo kadutwika ngaho none buse uragira ngo nje kumuhanzi nangire ngo ibyamamare by'ikigali nibimenya ko ibyo ngibyo mane n'ibya papa cyangwa nagize chance nke nge ndashaka kuntwika gatwenge konyine agaseko gafite copyright kavuga ngo hahiye koko niko kavuga nagize amahirwe amacya ya papa cyangwa ari mu bikorwa bya rebo muri abodabi ubu ngubu babaje tugatangira kubitamo nanjye mitansekamo tumanuka twimanukira tugera ku mbeba tujya kuri kumutsi urumva twari kuba kubita story zose twe turajajwa nta bintu ese umukamezi ha na kontre jour irimo nayo eh wakamejeje ababikubwiye ko kababire babizi hanyuma ngewe eh Julius Chita by the way nishimiye kunyakire kuri TV yawe wowe kuva na twava ejo bundi hade mwari muri Egypt ari Egypt mwari muri no twashotinge kunsutse Egypt na Budabi urumva twambukiye Egypt twari turi muri Cairo no twashotinge za scene zirimo ibyana bimeze gutya cyacu macho bati ngundi nyama nk'umushino gabanyamerwe ducumacu bakunsutse tuba turazamutse twikoza mu nyanja y'abahinde ese kunsutse ni ibiki ndabisobanura nyuma cyangwa se nyirabyo dore bosi wanjye ari hafanga utanyumva nimo imena mabanga arebo urumva dushutingira no Cairo muri Egypt tuba twambutse twikoje mu nyanja y'abahinde tugiye mu bwato tuba tugeze hakurya mu bahinde nyine mwenye twika Abu Dhabi ese mvuze ngo kiwacyana mereza ko ntacyo apagasibu umuntu aramuye imodoka ngo ajye guparika agatangira kuvuza ibihoni ibyo bihoni byawe sha ushobora guhura n'igisobanuro cy'umunsi ushobora kubona igisobanuro cy'umunsi mu buvuzi ibihoni reka nkashyire hafi babona batazavuga ngo nari nagize ngo iki ni Kadaffi pro yeah umukamezi wakameje jita bivuze mba numva mbaba ariko umeze neza ntamera neza se wanyuye urwongi ukamera ntabwo ubundi narunyweye ruramanuka mu mubiri neza nje muri Toyota Rumio niyo zuruka yanje mfite akanyabugabo meze neza ku kazayirwa kawe ku kazayi abandi kuvuga ngo yambaye inzayirwa ngo yambaye inkongo mani bose kandi mu mona batera amakashi mu mujyi wa Kigali bafite agatepa ndigo bajya gutega muri za downtown niki na ukitwikira hahiye ko ukamanuka ugatwika twagiye umukamizi wakamejeje izina ritajya mu bwinshi Kadaffi pro bakumva ya smile ifite copyright bakumva bya bindi byinshi cyane kwera kutwika ubundi Kadaffi pro ni umuntu kibyanyabyo Kadaffi pro ni umusore ushimye imana ni umuhungu w'imana n'igihugu n'abanyarwanda n'urutwitsi wakamejeje adahari foto n'ama video byavahe muri Rocky Entertainment gusa ariko ntaga ari muri Rock Entertainment gusabaza umukamezi wawe ninjye ubahagarariye mu bintu bijyanye no gufotora no gukamera muri Kigali ndugura bahagarariye mu Rwanda n'abahagararira se ariko urakabya ntakabya nga abaslegs hafi ya yose na yawe
muri 2020 none nsiga nibonesha na za CIA kwini zikaze cyane mu gihugu zivuga ngo haheye koko wadashyaz ngaho twabizanye baduseka ngase ibingi bingo bije gutwika nayonyera ndi nayonyeje none ndimbati nayo yari yatwitse ariko soretse na ndimbati ugiye no kuri babandi bafite amake menshi mu bafollowers kuri IG twavuze ngo icyongereza cyabo bakigiye China wabonye batasigaye bapostinga bivugisha ngo hahiye koko ngo hadashyaz hadashya se nyine ko twaje guhatwika harahiye dore ndi kumwina ne kuba bakate nicare juri ukini hayi nasho di bajo ndi avuze ko ari hahiye shahajya ni nejo bundi hari umuntu atabivuga ngo hahiye ko ira copyright nzajyana muri RDB abapampe ni izina rya rebo yacu abapampe twabizanye none abantu bose basigaye bitango na ariko it's okay ni byiza abapampe ntare yo mu byise mu muduhaye vuba hahiye ni yawe nayo nahahiye koko bikajyana agase kuko nabuze umuntu kigana ukiganya ute se ko itutatamuka iminwa cyangwa usanga utakaye muri wese wakigana karaga se ukaba muzimu nanjye kugaseka byansabye inzunge 206 ehe umunsi umwe record imwe njya ku recording agaseko inzunge 200 ndi coding kandi inzunge 200 boss arampamagara ati mvuze ngo utiye wacanawe izo nzunge zose unutanyira ku musaruro wavuyemo indirimbo tukishyira kuri YouTube bigize 3 million ubu ngo bigeze muri 300,000 ngani bajye kureba kuri YouTube channel yitwa Rocky Entertainment bashake papa cyangwa ngaho hahiye koko barebe ukuntu hahiye umukamezi rukumbi wakamejeje izina ritajya mu bwinshi rifitwe n'umuntu umwe kwese mu minsi yashize mwari muri mwashutingiye muri Egypt nabonye kuri credits video mwari akore mu Misiri mu Misiri mwari mwajyanye nande byari bimeze bitubisangiza abantu twabonye video isohoka gusa ariko umanjajwe ubwo giye gutuma njajwe amabanga ya rebe se mwese utajajwe kibazo ni kimwe yuzuye location hano twashutingiye bano banyamuziki bandi bakizamuka ngo umuhanzi ukizamuka ngo umwaka utaba bitege nabo bahita bajya gukorerayo ariko si ubushobozi babukura reka njajwe hahire rimwe n'umundi ntabukwe reka tuzagere gutya tuve mu Rwanda urumva kuva mu Rwanda tujya muri Egypt twagiye mu ndege mwabanje guca Entebbe Airport cyangwa mu Nairobi Entebbe se tujya kumara iki umudiplomate atega indege kati hagarara inshuro eshatu umudiplomate ajya muvuga ati ngiye amuhite mu parikanga twinjira hano ku kibuga cy'indege Kanombe Rwanda y'ibidukubise hano hepfo muri Egypt Cairo mu mujyi katikati tubivuga katikati ni igiswahili bro katikati bivuga ngo hahiye koko cyangwa se hagataho urumva badukubise katikati Cairo tuba tuvuyemo twari gushutingira hafi aho n'andi muri mu ndirimbo ubona ibyuki bigira gutya hahiye papa cyangwa ameze gutya na Juno kizigenza hariya ni muri Cairo tuba twikojeje ntago burira ni shoot ebyiri ya shoot ya mbere baba bari mu nzu bameze gutya na ya shoot yo hanze nyina Buda behandi ku mucanga n'iki ni cyabari Buda bini hehe Buda bini ari muri UEA bisobanuye kimugamba arambuye bivuze ngo United Emirates Arab wow Mwibu byabaro ni umwashutinge. Niho twashutinge ya sene ya kabiri. Ariko nago niho nshaka kwibaza. Ko nabonye amabende sene mwari muri gukabya mwese. Bende sene ntago zasohotse. Mwarakabije. Uri kubeshya. Amafoto apana video. Amafoto na ubuse nkubwiza iki? Ari ya naya satellite kandi rakabyizana ibintu bibwataraje. Reka manze nkubwira ikintu kimwe. Twavuye hari mu Misiri. Urumva kuva mu Misiro ujya muri United Emirates Arab urumva cyangwa so bakunda kwita ngo ni mu Dubai. Bisaba kugenda wambuka inyanja y'abahindi kuva Misiri ujya mu hari hakurya n'iki n'iki wambuka inyanja y'abahindi none ubwato uruko twagenze mu bwato nago twongeye kurira indege ubwato twagenzemo urumva abari mu nyanja y'abahinde babutwaye n'abahinde abatekinisi ari abahinde n'iki n'iki none kwa gutwika kacu tugenda twinywera inzuge ducumacuma haye n'iki Juno kizigenza ako rushizemo urushiramo rutese eh zikora kirimo atumu mpampa nzani rurundi nge modoka yange bipakiye minzunge ara boto harimo makazi atatu Juno kizigenza uriya ko wakoranye na papa cyangwa abashatse gukamura namubanga yarabaye areba ariko ngiye kuko nundi babizi ko njajwa amangomba kujajwa agahe utajajwa se urumva turi mu nyanja rwa gatabashatse kukamura abarasohotse yihenge kandi ngagiye bimwe byo mu Rwanda uri mu kabaru kenge kenyuma y'igikutuga kamura iyi akigira gutya gitunga iki niki
umuhinda aravuga ati darabote daratir kampesh kuriba ngo darabote torate kampesh kuriba ubwo bivuze ngo iki ngo mu bwato rimo torate wacana winyara mu nyanja utica amafi abagarutse yiruka hagira muha huha sibyo namwana wacana ibyo ngo huha ubwo bemenyereye kwivugisha mu Rwanda ukanga abantu nago wabibwira umuhinde mvuze ngo iki aravuze ngo jya muri toilette jya mu bwato arimo toilette ujye gukamura ibyo byo kunyara mu bwa hasi mu mazi mu nyanja utica amafi yabandi aba arimo za terapia arimo za kibyose nakaye gatendo papa cyangwa we yakoze papa cyangwa gatendo koko ubwa mbere sinakuvuga story ya mbere yabaye se tujya gushooting imbeba turi ngashaka kugira iki bikaguruka ubwo yaramenyereye ko gusirimuka yari yanyana bimuri mu nzu ngeze agenda cumacuma hahiye discipline yo mu bwati imeze neza cyane nta bintu by'ibitendo bya danje byamubayeho ariko noye muri shoot arabizi byabaye naho nago nabijajwe kuko abimenye none we banzanyirukana n'sinzongye no guseke mu ndirimbo utajajwa ntajajwa ntajajwa Kadaffi uze ugiye kujajwa bigiye kugenda bite biragenda bite se tugiye kubahuza niba urakubitana imitwe niba biragenda bite noneho nigeze gukorana interview n'umugabo mugenzi wa ufite YouTube channel nayitwika yitwa Emire ne cyase murinda nkuba Irene murinda nkuba murinda habi murinda ki sinzi byarinda ariko ari kinarinda muri byose ariko Irene ryo rirazwe Emire ne iraye mu kucyatayirambura ambabarira ubwo ngo ubwo bankoresheje interview mbamvuza ibitendo mbamvuza iki niki harashya ngo noneho ngo Kadaffi ngafashe umutwe wa Rocky ngafashe Rocky kirabiranya ngo nayigora umabano ngahondanya imitwe ari imanuki imitwe nayifateye nayihondanye ubu nawe urandika uraje wandika ngo Kadaffi ngafashe ngo ShaddyBoo ngaramushwanyaguza ngamusambanyiriza imbere ya kamera ngamazi atarukira muri kamera nabivuze ari YouTube murakabya ibintu bya tudakabya se ako se mudakabye bundi mudagize titre zitwika bundi mwatwika niki niki se watwika hahira rimwe reka mpite muheraho icyamamare ndashaka ko utugereranyiriza ShaddyBoo na Kate Bashabe ShaddyBoo na Kate Bashabe Kate yaririmbye yese ntabwo nshaka kuvuga uko baririmba uko wubaze bakora iki se ubundi nge ShaddyBoo ni wenzi uhundi uvuze nawe nzi ShaddyBoo muzi hiki ShaddyBoo muzi ndamufollowing mufollowing akurayije aratwika ShaddyBoo aratwika buriya twigeze guhurira ahantu mani nago ngiye ku isha nabo mungize banga ibintu yankore ariko imana niza bimubaza ko hahi ari ahantu ShaddyBoo ari amabari imana iza yakwishyuza rurangiza sha ni hadashya ni muzanterekere mba ndogo umwami intare yakanwa rutema ngosho ngaho bagereranye bombi nta kintu mbagereranye kuko ubusa ubu wagereranye indege na cotex wenda ugereranyije indege ebyiri wajya uvuga ati ingi nini nini ntoya bimeze gute ariko uri kungeranyisha ibintu nzi n'ibyo ntazi nini ni iyihe indege ni iyihe indege ni ShaddyBoo komeza umbaza abandi kuko ungeranyije abantu ntazi ShaddyBoo ndamuzi wundi ntawe nzi okay Bruce Melody na Medi na Bruce Melody Medi haryo wakorekira Medi shanze Medi beat nzi Medi beat mu muziki w'u Rwanda no mu producer ariko ariko bageranya nda na element wa meduvuze ntawe nzi reka ari bo duheraho gereranya element na made beat elle ha iye ko ubusubu ujya mu mbeba wumve jingwirimo ujye muri kunsu tumve jingwirimo umbwire ko utageranyije indege na cotex element nuka muvuge ndi mbabarira cyane element ntabaho none ubwo urabagereranya gute ubwo umwanzuro wafashwe n'abafana bajye muri comment bajajing uri buzibone comment rega ndabize urumva reka ngere ahandi ubwo Medina na Bruce Melody mani nubwo ngo urajye uhitamo yego nje mvuga gusa ijambo rimwe buri ruhande ndi kumva uri guhitamo kandi nashaka kubagereranya nje nemeje Bruce Melody okay Bruce Melody super manager yaka gahore abantu ndabagereranya gutera maza kwiheba rwose sinzi uko bimeze
uhisemo yaka super manager super manager haryo bwo akurikira urwongye cheta magic kwai oji so hopra ni sporty cheta magic Kadaffi ubwo se the catch is ubwo se super manager ariko yonayo ni imagine super manager rekareka namba na yaka niyo mpamvu ukibamaza mita mvuga ati maze kwiheba rwose sinzi uko bimeze niko kajambo kari gufasha bakameze muri nose muri yiroko down bari hebye bose nibaza uko bimeze bari kuvuga ati Kadaffi ko tona fiti toto buri neti kiniki abiro uriya muteta ukura yero umwana w'umubakira ariko mwindene kwa bakate kuri iki niki yambaye inkongo mani abandi bakameze tuziriki bose bagatavuga ngo maze kwiheba rwose sinzi uko bimeze ubwo rero yaka arabafasha niba tuhisemo super manager chiringa bro yakara kurenze yakoze hit twakomeje DJ Brianne Gaga DJ Brianne mane no kamuvuge gangster wanje ji ararenze nta nibindi bintu byinshi ngiye nta bindi renza twakomeje aho usanu rahitamo Ntacyo niyo wanzanira iki niki nahitamo Peak Studio ndetse na Rocky Kirabiranye urwunge ruranjabutse kuva naba babari ibintu zo kubikatinga urwunge ruranjabutse ugereranyije umwanda n'isuku isuku n'isukura ahubwo dukomeze ikiganiro babari n'abafana bari bukubwira kugikoza amakosa ariko ndagi kosa wewe ukoze ikosa ku namunyamakuru kurimo shaba mu Rwanda rukenye nk'abanyamakuru bashaka abandi banyamakuru naho ubundi turagosorera mu rukenye juriyo shicita kuva namumenya ranungwe rwose nuko kujya ku muhanda ugatoragura korode ukamwa ngo korode ngo mugereranye ngo na Bruce Melody korode akuririmbiye kiririmbo wenda ngo ibyatsi ibiti amabuye iki kiki ukazaba ngo ugereranya nande tubikatinge oya bikatinga rwose uko zikosa mbawe rero ubwo twihuta abantu batarangira mu muri comments babone ko turi mu bikatinge ubonja rwese arumbi aho ngaho reka tuhave cyane nagira urwongye mba mfoya reka twikomereze sibyo uri tayari ndi tayari ariko buriya nteshoke ku mutima no ku bwonko iki byimba cyane n'ubwo ku bwonko numva kizamuye imisemburo muto ni Asia Nana City Made muto ni Asia Nana Dej muto ni Asia semo na muto ni Asia yego ugendeye kuki muto ni Asia yigeze kunywesha arandisha ara Turi mu kapartomano bakabeza sister cyakoze uriya munsi wa nkoreye umuti ji tubaga ubu koko harashya tugira dute sinenze na filime ya kinywa inkoko mwabotsaga iya mbere indi bimeze bite indi ya kabiri ivaho ubwo rero nana nimba ashaka kuyamira ngo ubutanza mutore nawe azanywesha ndisha ananturisha okay twagiye mu ba miss uri tayari miss Naomi Miss Megan. Wari kugeranya shushu be wanje nibyo nizo mbeba. Shushu be wawe ninde? Naomi shushu be I love you sweetheart. Tugiye noneho ku yindi side. Antoinette niyo ngira Michelle iradukunda. Antoinette niyo ngira? Mm. Shamgo nago mbazi cyane mwana wenda ndabazi ko ari abanyamakuru bakora hari kuri radio Rwanda nimba ari televiziyo y'igihugu bakora hera Sky 2 na papa cyangwa kaho nyumvira n'ukuri kw'Imana bajya urwunge rwongera runjabo urwunge ugeranye indege na Cotex Cotex ninde suru umunyamakuru dukunda twemera cyane suzi entertainment yego uzindirimbo z'abahanzi ngindirimbo ebyiri za Sky 2 Umunyamakuru ntabwo abazwa mu kiganiro arabaza. Arabaza? Eh. Iyo abajije none ibibazo bipfuye. Eh? Ni ukuri ku Imana icyo nta kibazo kiki. Mbabarira abanyarwanda datuma bagutuka. Abakoze subscribe bagakora subscribing ure. Cyabagakora ni subscribe. Muhisemo iki?
papa cyangwa nuka mugereranya na Skyto bro. Okay. A papa cyangwa on another level. Ari kuri Trace, ari gutrendinga kuri WhatsApp TV. Ari guca undi ari guca kuri kini. Reka dufata aga pause ko kugereranya. Tugaruke dutwika. Sibyo? Tudatwika. Nago ari pause yo gukatinga. Tudatwika. Ndashaka kubaza Kadaffi. Bwa mbere uhura na Rocky kirabiranya hari ryari mwamenyanye gute muri make. Tudura. Sene ryari ra. Jase nabyibuka ariko ni kera. Ni kera cyane man, ni kera ni kera. Ni kera arataraje mu gasobanuye. Ngo ni nkombe. Bura Rocky niwe muntu ufite team yubakitse ku buryo budasanzwe mu gihugu. Gute? Kuko akorana n'abantu bamenyanye mbere yuko ajya mu bona UI star. Ugatangira gukorana n'abantu kuko wabaye star. Baza bakuyomekaho babana gukunze manda bwo gutwika nange nje nka gufotora wenda byatuma ntwika. Zero. Yo muzimye bigenda gute na gute cyangwa iki niki. Twitwamenyenye muri karitsiye hari umuntu ufotora. Harundi wiga gusobanura. Harundi urumva? Harundi wenda ukora ibi nibi. Hari petit frère we Savimbi. Hari kaboy ishumiye umutigisi mwihirinzi muri show busy hari na papa cyangura yari muri huda ariko hajya ko ngo rimbo bwasami gisoza ara kukinamba benzo wa undi eh mbo ntago rero ngiye mani ntago nakwibwo nakwibwo Kadaffi benshi babona Rocky atwika cyane mugasobanuye ndetse yanabona mu mwanya gatwika akimanukira kwa kundi mujya mutwika mwese kafashwe ni gute wamubwira abantu bari kutureba none ahanga mujajwe ndabizi nibyo mu mushaka mushaka umuntu ngava mu muri mugenzi we ngo akajajwa ngo hagashya ngo mukabona views tutazibona se mutazibonye se mwaba mutemye Rocky Kimomo ukuntu namuvuga se se ko byafata ikindi kiganiro ra ko byafata ikindi kiganiro cy'iminota myinshi rikoresha mikeya umuvuge birezime ni umuntu icyambere cyo urumva no umuntu utagira abakozi agira team ikindi cyakabiri ni umuntu mu mice no mu bitekerezo by'umuntu cyabye abantu be mu mico ni imana uko ari umuntu mwiza n'umuntu uri kureba hano yayishyira muri comment arabizi nta muntu utabizi ni umuntu mwiza ahubwo cyane n'iryo arigeze kukubera mwiza mu buzima bwawe ya yambereye mwiza najya atambera mwiza guke kuko ibintu byose umuntu utazibagirwa umuntu wese umuntu mukorana urumva buriya nuko yazamutse kuturusha ariko turi team twaravuze tutura fotora nange ndasobanura hari babu Rwanda mudirinzi wize marketing muri za kaminuza za bude za aho bita muri Chongqing City hari mu Bushinwa Chongqing City yize marketing yize Chongqing nyine ni Chongqing University of Chongqing City yize marketing niwe nuwakaritse twazamukanye ariko iyo mpano yimubona avuga ati wowe nguno no uyu we marketing wacu ndabivuga byose oya uwo ngo bamwita Benzo Beat. Wa nyine we nyine yihariye ho ikiwe. Ndabikunda none se ndi kuvuga ibintu ugahita uncamo. Sibyo? Nyine ndi kuvuga timu yacu. Abafana bawe simbakira. Timu yacu. None se wabakirute urashaka kunzimya? Urashaka kunzimya urashaka kuba nka Emirene wazimije Skyto? Niko mbyumva niko nabonye interview zicicikana. Nimba rero tuzamukanye reka tuzamuke. Ndi kuvuga timu yacu nimba yarambonye imana yo gukamera no gufotora aho bati wowe. Nanye ndasobanura. Hariya studio yanyu yitwa studio yanjye yo gufotora yitwa Flat Pictures. Flat Pictures. Yeah. Ko njye amafoto wa mfoto uyu mwaka ushize utayampaye. Nazize iki? Ntabwo nagufotoye, ntabwo nagufotoye turi ku rwesero ukanga kunyishyura nkanga kuguha amafoto. None se na Benzo ntabwo yishyuye. Benzo nyamuhera ubuntu. Nyamuhera ubuntu. None njyewe ko niko ayo nishyuye ni uri kwita ko nta payment. Ntabwo wishyuye bro. Ntabwo wishyuye kandi njye umuntu atanyishyuye si muha amafoto. Ariya ntabwo ari inyishyu. Njye ndaza nka gufotora utanyishyura amafoto nka yasiba. Cyangwa ngenda nka yagumana. Aya babu kutayasibye. Ababu bura nuko yari muri timu yanjye. Baba ari muri timu yanjye. None se nta gitsina uri gitsina gore nibura. Kuko u Rwanda rwadushishikariza ruti fasha igitsina gore.
mu kuzamuka mu iterambere cyahereye kera gikandamizwa ku bwa zangoma mbi kizamure gitera imbere wende gitsina gore nagifotora nkagihera amatsize amafoto ubuntu ibyo reka tubivye ubwo kubazamura bagatwika kubera iki witwa Kadaffi impamvu nitwa Kadaffi nuko ari izina natoreye hashahadu ryari muhemwa ntanubwo ari amazina yange mu ndangamuntu ato batazagira ngo amazina yange akuri witwa natoreye hashahadu navukiye mu Katolike njya kuba umusilamu nyuma ntora shahadu nitwa Kadaffi Kadaffi bisobanura iki? Natoreye hashahadu bisobanura iki Kadaffi Kadaffi bisobanura mbo busubu nkubaje ngo Julius kitabisobanura icyo wambwira nge nakigusobanurira ariko nakubiye ko umunyamakuru atabazwa mu kiganiro arabaza umutumirwa gasubiza reka twe kubijyaho ibisobanuro byinshi nabyo byafata indi minota ibintu bitumye witonda nakujabutse uranjabutse Kadaffi wanzani urwondi rwongi ari mu modoka kira konati arongera vuza amahoni mureke twisoreze ikiganiro oya nayifunguye nagenda fate gusanzanira mfunzani urugunge turi kugara ku busozo w'ikiganiro kugira ngo n'ubundi bikomeze kugenda neza Kadaffi Pro iyo dusoje mba numva ntabishaka koko n'abafana dore ntibabishakaga ariko nyine masaha z'ikimwanzi w'ibihesa amasaha reka tugire kugira ngo amasaha nayo nagera tugire Kadaffi Pro niki wabwira umuntu ugukunda niki wabwira umuntu uri kukureba none aha ngaha by'umwihariko wabwira social media platforms zawe yaba Instagram yaba Twitter hose kugira ngo mukomeze gutwika ikintu nabwira umuntu nkunda namubwira ngo nimba unkunda wa muntu we uzampa akazi kanjye ni ugukamera ndi umukamezi wakamejeje ni ugufotora nibyo bibiri nkora ibyo ngibyo nimumvuza ufite akazi nimba unkunda uzampa akazi nicyo kintu nagushishikariza icya kabiri kuri Instagram nitwa Kadaffi Pro cyangwa se umukamezi wakamejeje kuzabyandikamo bizaza gutyo kuri Twitter kuri Facebook kuri WhatsApp nabyo niko nitwa no kuri WhatsApp ntabwo beshi kuri WhatsApp yitwa Kadaffi akaruko ari hasi pro nabyibuka muri groupe ntara 7 nimero niko yitwaga oya rekirwa akajerusi cita rero twamenyanye kera man muri industry kera tukirabihirinzi muri groupe ya DJ Adams DJ Adams ndagasa kera njye nakumenya ariko nka 2015 na gatanu n'indi muri industry ariko nago nari ntaratangira gufotora utaratwika ne ntaratwika icyo gihe nakoraga promosiyo z'abahanzi barangiye ndi narutwitse mane mu nyuma yo gufotora no gukamera ya ngiye nkora promosiyo z'abahanzi umuhanzi nkamufasha burarabanzi nafashije umuhanzi witwa mu Kadaffi ni na grafu rero we turavukana umuhanzi bita Generous 44 Sean Bridge Shan Breeze twaba nyine hari click nayo yitwa No Stress Music ndayibuka niyo nakoragamo nyine ko narero twetse mwana kwa maga indirimbo mpashyiramo jingle wanjye yavuga ngo Kadaffi promoter ikarara yazengurutse igihugu cyose isi yose aho naguha wa maga indirimbo ngahita nyitwekira kabisa nuwo ngoro ni Kadaffi Pro cyaje byari bitaranaca muno turaparitse uratwika niki ni Kadaffi Pro reka mwe ntireka tugushimire cyane wakoze cyane komeza ugira ibihe byiza kandi ukomeze gutwika cyemeye Julius Chita kihayire nimwe n'ubundi ntabwo kwe duteze gukora cuma Chita Magic